Aka Yezu Odette atangaza ko bijya gutangira umugabo yamubeshye ko nta mugore afite akaza kumenya ko Mike yarafite abandi bagore bagera kuri batatu na ubwe akaza kubimwemerera ngo ni nyuma yaho nabwo yamufashe arimo yakwa indezo cyangwa se ibindi umugabo asabwa kugira ngo atunge urugo. Ari ya makuru rero buri yabaye kubera ko hari impamvu z'ubwumvikane bukeya nari nsanzwe mfitanye n'umugabo twabanaga hano. Ayo makimbirane yabaye nyuma yuko ankorera dote abantu babonye ko twagize ibirori byo gusaba no gukwa, noneho abantu bari basanzwe bazi uriya mugabo batangira kumpa amakuru kubera ko kwa kundi mwakoze ibirori abantu barabapostinze, inshuti zanyu zirabapostinze, ariko abantu bari basanzwe bazi amabi y'uriya mugabo batangira kuyambwira. Ubwo uriya mugabo njyewe nari nsanzwe mfite umugabo twatandukanye, noneho uwo mugabo twatandukanye 2014 nari maze imyaka 8 twaramubuze. Uwo mugabo niyo twabyaranye abana babiri mfite hano. Noneho Mike nawe aza kumbwira ko yatandukanye n'umugore ariko ko twafatanye urugendo twiyubaka tugatera imbere. Urumva twari turimo kwibwirana nk'abantu bagiye gushakana. Njyewe namubwiye amakuru yanjye yose, ariko noneho njyewe naje gutangazwa n'uko hari amakuru nabonye nyuma y'uko iyo dote iba atambwiye kandi yasenye urugo. Mu gihe nayamubajije nje mbimubajije nkubwira ni sesheri ko numvise batuma abantu bambwira ko ndi umugore wawe wa gatanu, bite bimeze gute? Noneho yasanze ndi no kuri telefone ndi kuvugana n'uwo muntu wari urimo kubimbwira, ariko ntabyemera mvuga ngo ndaza kwibariza umugabo wanjye numve ko koko ibyo bintu ari byo. Mu gihe nkibimubaza gutyo yahise anyasa uruhyi, ahise ankubita ahita afata telefone yanjye asanga ndi kuvugana n'umuntu yari azi neza, kandi uwo muntu azi neza ko amuzi. Telefone yanjye ahita ayifata ikubita hasi irajanjuka. Yakubise telefone hasi ahita mpuza n'urushya ako kanya ngo narakubwiye ngo ntuzagendere mu magambo. Mu gihe ugendera mu magambo rero ntukajye umbaza ubusa. Nabwo si ubwo ni kosa nkoze kuba nakubaza nkashira amakenga. Nanze kumva amabwire numva ko ari wowe uri bubimbwire, ariko ubwo nta kundi. Rero urabizi abagore natwe tugira imitima yoroshye, hari n'urukundo nta rurenze urugero. Navuze nti wasanga uyu mugabo wanjye adakunda kugana amabwire, niba yumvishe agomba kunkubita akambuza nyine kugendana n'abantu bambwira amagambo, kubera ko numvaga nkeneye kubaka. Naramubabariye ansaba imbabazi, ndamubwira nsubumubiti iki n'iki, arambwira ati rwose amagambo arateranya iki, reka twubake ibyacu tutagendeye ku magambo. Ansaba imbabazi birarangira. Ubwo nyuma aya mbona abagore baramuhamagara abagabo nubu bari kuvugana nyine ibintu bijyanye n'inshingano zo mu rugo atubahirije. Ntabwo yakoze ko wambwiye ko ibyari amagambo, bite bimeze gute? Nyuma uko agiye afatwamo akanyemerera ngo ni mama ngo w'umwana ngo runaka ngo rega ngo noneho ngo ngiye kukubwiza ukuri ngo mfite ngo nabanye n'umugore umwe tubyarana abana batatu, ngo nyuma ngo nza gushaka undi tubyarana umwana umwe, nyuma aza ngo gutera inda ngo umukobwa ngo ariko ngo amuvane iwabo, umukobwa ngo ni umunyagikondo amuvane iwabo ajya ngo kumukodeshereza ngo ahatwitire nyine abe nk'umugore wa gatatu. Abo niba yanyemereye arambwiye ati ubwo rero niba ushaka amakuru yuzuye ndayaguhaye,
ubwo natunze abagore babiri mu nzu nundi wa gatatu twabyaranye nakodeshereje ariko ageza aho arita arataha nyine asubira iwabo nte mu rukundo bigenza nyine kuko byari byarangiye ndavuga nti nuko nyine rushako nuko rumeze numvaga nta n'ikintu binantwaye ariko ikibi ni ukubeshya umuntu ubwo waje kumenya ko afite undi wakane ryari bigenze bite ubwo niba yanyemereye aho ngaho ariko mu makuru abamuzi bampaga bambwiraga ko njyewe ndi umugore wa gatanu kubera kubeshya ariko ubwo ariko ubwo ku byo we yanyibwiriye ubwo naba ndi umugore wa kane kubyo yanyibwiriye yambwiye ati nabanye na babiri mu rugo wa gatatu mutera inda nitwabana ariko arampekeye yego ubwo njyewe rero yanyemeraga nk'umugore Mike wanyemera nk'umugore wa kane ibyo yari kubwiye mwaramaze gusezerana idote yari yarabaye yego muri kumwe mu rugo yego turi kumwe mu rugo ubwo hano rero avuga ngo yari yaranyubakiye ngo yaraje aranyubakira utarageraho ubwumvikane bwanyu umubano mwari mufitanye mu hagati aho ngaho ubukundi mwabukoze ryari iyo dote twabukoze mu kwa cyenda ku itariki 11 uyu mwaka nuko ariko urukumva iyo akantu kajemo ko kubeshyanya no kugira gute byanga bikunda urukundo ruragabanyuka niki cyatumye mudasezerana mu murenge n'ahandi icyatumye tudasezerana nuko njyewe nabuze umugabo tumuburira irengero nari maze imyaka 8 ntaramubona nyine nari nkimushakisha noneho ubwo Mike ambwiye gukora ubukwe ntabwo yase ko ngifite isezerano ntarakora divorce biragenda gute ati njyewe ati nta kibazo ati twebwe mu idini ryacu rya kisilamu isezerano ryo muri leta nta bireba birenze kandi njyewe ndumva nshaka ko tubana ababyeyi babizi n'inshuti reka dukore dote noneho nyuma yabwo ushake divorce tuzasezerane numvaga nta kintu bitwaye avuga ko umubano wabo warushijeho kujya habi nyuma y'uko Mike yangiwe ko imitungo yasanganye uyu muryango imwandikwaho cyangwa ngo igurishwe cyangwa ngo itangwemo ingwate muri banki kuko ngo byose yabyifuje cyangwa kimwe muri byo ariko ntagire na kimwe abona urumva ubwo nyuma yabwo yarambwiraga ngo rero ngo sheri ngo nkubwire ngo niba ngushaka ngo ko twubaka ngo tukabana neza ngo nta usuzugura undi ngo uyu mugore ngo ashaka kubaka neza ngo afite imitungo runaka imwanditseho afite imitungo runaka umugabo nta yafite ngo bituma ngo umugabo ngo nuko ngo umugore ngo afata ngo ibintu ngo atunze ngo akabyegurira umugabo kuko ari we mukuru w'umuryango hanyuma umugore akajya munsi y'amategeko y'umugabo akaba ari we ufata ibintu mu biganza bye akaba ari we managing urugo ntabwo se sheri none se umuntu abyegurira undi gute ko tubahanamo hano nkaba ntakubwira ngo ujye utambuka hano njye ntambuka aha njye nari nzi ko ubwo ngubwo nyine ibyanjye ari ibyawe ntawe ibyawe ari ibyanjye ngo njyewe ngomba numva ngo mfite ipfunwe ngo zo kuba ngo nataha hano ngo kubera ko ngo abantu ngo bavuga ko ngo ndi umwinjira ngo ni iki ngo nkumva nkisanzuye ngo buriya twahagurisha tukajya gufonda ahandi mu yindi karitsiye noneho tukubakana inzu turi kumwe twembi ndamubwira rero Mike kubera ko iyi nzu nubwo tuyituyemo ngiye ku giti cyanjye mba numva ari y'abana twagashatse ibindi byacu tukajya wenda kubyubaka ahandi ariko iyi nzu tutayikozeho twihuse ibyo ni byo byabaye intandaro yego niho mwuka mubi waturutse
kutamwandikaho imitungo. Yego, ngo kutamwegurira ibintu nk'umugabo managing. Kandi urumva twari tutaranamarana n'umwaka warutararangira. Mu byugo mubanye urumva nta namezi. Yego. Ndavuga nanjye nk'umuntu ndajija ndavuga se umuntu ni watutaranamarana n'umwaka ngo numve ko koko uwo muntu yambera umugabo mwiza utazampemukira ndamutse mbigenje gutyo wenda abana banjye abo ngabo izo mfubye mfite zanjye ebyiri zikazahura n'ibindi bibazo cyane ko nari namaze kumva ko Mike yanabyaye impande ndavuga nti ibi bintu bishobora kuzateza amakimbirane hagati y'abana banjye n'abana ba Mike ibyo bintu mpita mbigenzamo gakeya ko rero yanamubwiraga ko ibyo bidakunda hitaga rakara umunsi wose ntavuge nateka ntarye na mu gitondo twari twaganire none wambwiye ati niba ibyo nzu waranze ko tuyigurisha reka tuyifateho ingwate ati nkeneye amafaranga yo gukoresha ndavuga si ingwate nta business ihari ifatika dufite nawe mbona akazi kari ibirakaraka ingwate yazatunanira ugasanga inzu y'abana nyikiniyeho gutyo ugasanga igendeye ubusa ndamubwira ngo nahise mubwira ni mva kredi iragora cyane nabwararakara ubwo niho byahereye nyine arakara uwo munsi wo ku cyumweru ngo umunsi wo ku cyumweru byose bijya gucika byaturutse kuri telefone ya smartphone Mike yasabye Odette mu masaha ya saa yine za mu gitondo ngo ayikoreshe Odette we abe akoreshaga telefone gato Mike yarasanzwe akoresha nawe akaza kubyanga amucyurira cyane ko ntacyo azigezaho kugeza ubwo ku isa tanu n'igice z'ijoro Mike yakase imodoka y'akaza gasubira inyuma yarageze munsi y'urugo atashye ibyarenze Odette nk'uko abivuga kugeza ku isa kumi atarasinzira ibyaje gutuma ahamagara Simeon ngo aza muganiriza ibyamubayeho nawe akihagera isa kumi n'igice ngo nibwo Mike yahise yinjira bari kuganirira muri salo bitangira ubwo ubwo nyuma rero ejo bundi nijoro buriya nabonye abantu bavuze ngo Mike ngo yaravuye ngo gukorera igisenyi arabeshya Mike yagiye igisenyi amareye iminsi itatu ku wa gatandatu Mike yaraye hano avuye igisenyi ku cyumweru aragenda nyine ajya ngo agiye ngo ku kazi ngira ngo nibisanzwe nyuma ariko aza kumbwira kubera ko nta telefone yari afite ya smartphone nka saa yine arampamagara arambwira ngushere ngumva nkubwire ngo niba nkungura nkunda ndambwira kubera ko cyumbajije icyo kibazo ngo niba nkunda ngo kubera ko ngo nkeneye ngo telefone ya smartphone ngo ntiziyo yawe ngo mbe nguhaye aka gato ngo nzakugurira indi nimbona amafaranga kubera ko tutari tumeranye neza ndamubwira numva niba ari icyo kikwemeza ko ngukunda ntayo nguha nangira ungurira nyica mbanyikoresha rwose ntabwo nyiguha nuko ubwo ntabwo ugahita arakara rero saa kumi n'ebyiri ndamuhamagara ngo mubaze niba ari butahe kare ngira akantu mutuma nari nkeneye mu rugo kuko nari nayimwimye ewana ubu munsi mubi cyane saa kumi n'ebyiri ndamubaza niba ari butahe kare ngo nze kumutuma ahita ambwira ngo ya ngo ntabwo yari yahindutse rero ngo ya ngo ntabwo ngo ntabwo ngo njyewe ngo ndi butahe kare nkisaho ndiyeranja nyine ibyo nashakaga njya kubyizanira ndaza ndategura ndateka ndahisha saa yine zigeze ndamuhamagara ndabaza sesheri uraza ryarise noneko ako yari yarakaye njye nageragezaga gucisha makeya ariko muri kamere ye yarakaye cyangwa mwagonganyemo akubwira nabi agira to nyine igukanga nawe sheri none zuraza ryari tumaze guhisha ngo nakubwiye ngo nukajye ngo umpamagara ngo mbwira ngo buri kanya ngo utangiye ngo kujya ngo icyo mfa ngo no kuba mu nzu z'abagore ngo utangiye ngo kujya umbarira ngo n'amasaha se ngo ngerera mu rugo ngo nukajye umpamagara buri kanya ndavuga nti bwaracyarakaye reka mwihorere njya mu buriri ndaryamye
bigeze saa tanu n'igice ndavuga se couvre feu kugiye kugera uyu urabizi nawe iyo uryamye umuntu wawe akiri hanze uba wumva udatekanye mu mutima ndavuga se ntabwo ari buze ko amasaha iyo ya couvre feu nageze reka mubaze niba ataza mfunge niryamire ntuje nuko ubwo mba ndamuhamagaye muhamagaye tambira ngo ndi hariya ngo duparika ngo kandi ngo niba wumva ngo ntashobora ngo kuza ngo murugo buzu bwawe ngo ubwo ngo umbwire ngo nigendere ngo ngiye ngo nta kibazo ngo ukomeze ubuzima bwawe nange mfata ubuzima bwanjye nange kamere yuko twari twiriwe mubwira neza akanya akantu rumushiha nange nahise nzana kamere pe ndamubwira nti none umaze iminsi umbwira ngo ibyo kugurisha ibyo kwaka kredi ku mutungo w'abana wasanze mfite noneho ngiye kukwereka ko ari iwanjye noneho singufungurira nta neza yawe mbona ndakuganiriza neza ukantuka ndakubwira neza ukanyuka inabi rero mayi ntabwo ngufungurira kubera ko ntabwo uzajya wirirwa ugenda nunataha umuntu agusabe kuba wanakora n'inshingano z'umugabo mu rugo uvuge ngo nta mafaranga ufite ngo nanze ko tuyashakira muri iyo nzu ni nta n'umusaruro wawe kwanzana nabona noneho guman ubuzima bwawe nanjye ngumana ubwanjye kuko n'ubundi nsuka umusebya nta rasiyo yampaga ariko ibyo ngibyo nta n'ikintu binatwaye umugore abasha kuba yaba afite icyo afite umugabo nta kazi afite ntacyo bitwaye mu mahoro urumva oya ndeka ndangize kuko nibwo icyo gihe saa tanu n'igice twahise dutongana ngo gumara ubwo buzu bwawe ngo n'ubundi ngo nibwo butuma ngo utanyubaha ngo n'iki ngo narakubwiye ngo igihe ngo wumva ngo ugifite ibyo bintu ngo ntuzubaka ngo uzubaka ari uko ibyo bintu bigushizeho noneho abarankubye aragenda agiye umva uri rukundo ntabwo rworoshye nahise nongera ndamuhamagara ndabwira sheri mbabarira nuko mba mbabaye nkubwiye nabi ariko garuka mbabarira ugaruke ngo ya ngo ngenda ngo twari bwo buntu bwawe ngo twari bwo buzu bwawe ngo nibwo butuma ngo utumva ngo ikibazo cyawe ngo wigize umunyabwenge mpagarara munsi y'inzu iyo uhagaze munsi y'inzu ureba nyine ku muhanda mbona imodoka iragiye ndakomeza n'umuhagaze sheri wambabariye ukagaruka koko wambabariye ko nkwinginze wagarutse ngo ntabwo ngarutse umva narebye imodoka irembera nkurikiza n'urukundo mukunda numva ntanarara mu nzu njyenyine nashatse gukurikira imodoka ngo nyirukankeho njye kumusaba imbabazi ahari numva umutima uranze njya mu nzu numva wapi njya kuryama numva wapi njya hanze numva wapi neza nibwo naje kumuhamagara ariko sheri ko ndaje mu nzu yanjye nyine ngo ya ngo narakubwiye ngo nibyo mba nakubwiye ntabwo wabyubahirije ngo ujye ungabanyaho ubwenge nuko ubwo simewo nibwo namuhamagaye kuri telefone turaganira ko simewo yari asanzwe ari inshuti yanjye tugirana inama angira inama n'umuntu mukuru n'ibyo byose uko nakubitwaga ibyo byose byabaga hano narabimubwiraga yari nk'umukansara wanjye yego usigaje iminota itanu ndamuhamagara muhamagaye ase kumpamagaye iri joro ndabwira noneho nibyangendekeye gutya turavugana amayinite arashira aragura nanjye ndagura twavuganye amasaha nk'atatu simewo ariko bya bindi nanjye nshaka nko kwidefura mu mutima numvaga ameze nabi nuko ubwo niho bwageze nka saa kumi tukiri kuvugana kuri telefone ndamubwira reka nkubwire simewo mbabarira uze mu rugo tuganire numvaga ngiye nko kwirukanka nkeneye umuntu tuvugana mbaje mu rugo tuganire ati se kahezo ndaza izi saha gute
ndabwiye ariko amasaha yo kugenda kwa moto yakunze gerageza wakabyarawe niba wabona moto umbabarire uze tuganire ko ndumva ndi busara ngiye gusara Simeo yewe yabanje no kunyangira ngo gati kwa ko ngira n'ikibazo cya hypertension aravuga ati noneho kakubayeho Simeo angirira impuwe gutya araza ahageze nari nicaye muri iriya ntebe Simeo yicaye hano nuko ubwo umwana yararimo kwiborosa hanze ngiye kubona mbona Mike numva Mike ari kuvugira hanze ari gusuhuza umwana ndaweze si Mike era ndareba kwa ko Mike asanzwe azirana na Simeo na Simeo avuga ngo ni unyoshya ngo arancuka simwumvire ngiye naratambutse ngerara ku muryango mbona ni Mike ndamubwira ko amahane ya Mike rero nsanzwe nzi ndamubwira na Simeo ugiye gupfa iruka nkajya muri kiriya cyumba wifungirane ngiyewe yamenyereye kunkubita arakora icyo ashaka Simeo niko kujya mu cyumba arifungirana yahingutse Simeo yakase hano ku ntebe Mike ahingutse hano mu muryango Simeo yiruka nkajya mu cyumba afunga Mike yarageze ku muryango ariko asanga Simeo yarangije gufushyira mu rufunguzo. Kubwo Mike nibwo nyine yahise arakara iki byinshi cyane uriya mugabo ninde nuwahehe ubuse iki n'ibiki byinshi cyane. Ubwo nibwo najye kubona mbona ahamagaye abanyamakuru ati muze nsanze umugore wanjye aryamanye n'undi mugabo niki n'iki byinshi cyane. Simeo yahise ajya mu cyumba mbona bamudugudu ahamagara mudugudu bamudugudu baraza bamaze kugera hano noneho kubera Simeo yari yumvise mudugudu yaje ashuka Simeo ngo nafungure afunguye Mike niko kugenda mukubita iriya ngumi mudugudu baramubonye ahabwiye ati Mike ko nakubwiye kutagomba kurwana bite byawe nuko mudugudu ahita yongera kubwira Simeo ngo Simeo ongera ufunge noneho reka mpamagara inzego z'umutekano ndabona ibintu biri bubere hano bikomeye nuko byagenze inkweto avuga ngo yasanze hano muri sarose nibyo cyangwa arabeye yazi hasanze urumva yaraje turi twari turimo kuganira hano mu ntebe kwa kundi umuntu avanamo nk'inkweto akarambura nk'amaguru gutya inkweto nyine zari zihari kubera ko njyewe nabonye Mike ndamubwira Simeo ugenda ufunge njya wari muri kiriya cyumba Mike nagufata arakwica urumva Simeo nawe yahagurutse n'igihunga inkweto arazisiga yazisiga muri saro kugeza kuri ubu ngubu ku rwawe iruhande ukurikije imibanire yawe na Mike ikifuzo cyawe ni iki Icyifuzo cyanjye nuko nyine nuko bitewe n'ubuzima mbona tubanyemo hano n'inkona nkubita kenshi nkihangana nkavuga nihangane ariko namaze kubona ko imyitwarire itatuma twubaka urugo ngo dusazane ubwo nyine azakomeza ubuzima bwe nanjye nkomeza ubuzima bwanjye Mumarira menshi Fidela w'imyaka 10 y'amavuko yasobanuye gato kuko Mike yabimye uburenganzira kugeza no ku mafunguro ni mu gihe abaturanyi bavuga ko ibyo Mike yakoze ari hohotera ndetse ngo n'inzu yiyitirira nayo yubatse nk'uko abaturanyi babigarutseho nimba yaramusabye agakwa nta rusengero bambaye ibintu by'ubukwe nyine amakanzu ya mariage undi yambara costume barangije bajya kwifotoza bajya muri reception nta kindi cyabayo Nta rusengero ngumwe arahire nta n'urukiko rwigeze rubaho mbifata nk'ihohotera yarahohoteye cyane kandi habayemo ka kantu k'ubunyarwanda tugira abantu abadamu bose bagira ati niko zubakwa reka ntubake atarakoze ibyo bintu mbese hatarabayeho amaso y'abantu ntago aba yarihanganye icyo yakoze nuko yihanganye ngo yubake kuko we icyo yashaka kubaka ariko undi icyo yashakaga yari imibare umugabo ukubitira umugore imbere y'abana nta cyubahiro kirimo nta n'urukundo rurimo
Ugiye numvisha avuga ngo inzu ngo yayitangire muri fondasiyo birantangaza. Ibya televiziyo Odeta Kayeza avugwaho ko yamenye arabihakana akavuga ko yamenetse ubwo bari barimo barwana ndetse agahokomeza atangaza ko asaba Mike ko yamuha telefone yamutwaye ndetse n'amafaranga yabikuje kuri simukadi akaba yayamuha kuko ari yatungishije umuryango. Nenaza kunkubita ya televiziyo yavuze ngo ngiye ngo namenye televiziyo yarambeshye yarankubise ari kunkindagura nkuko tugundagurana naransimika televiziyo mbanyikubiseho maze kuyikubitaho televiziyo itimene korazizi furata ukuntu ziba zimeze ubwo nanjye niko nahise nkubita umugongo hasi ubwo haciyemo nk'iminsi nk'ibiri ntangira kubona amaregre naje kujya kwa muganga ko habyara imana barambwira ati nta byarangiye wavorse ubwo rero nubwo navuga ngo nari nasambanye niki ngiyewe narindi no mu mihango ejo bundi nubu ngubu yewe ndacyayirimo nawe bwe twanageze no kuri ribu ndamwerekana ngo gusa yakayo kabyara ndamwinginze nambabarire anyohereza uko dufaranga twari turi kuri simukadi yanjye niyo telefone yanjye mu masegonda 30 uwakubaza Mike ngo ni muntu ki wamubwira ko ari umuntu umeze ute Mike ni umuntu uhubuka kandi ahubukana ubugome muhima Mike ku murongo wa telefone tuvugana ahakana ibivugwa ko yatwaye telefone akanahakana babagore akavuga ko yakorewe ubujura bushukana na azaje ibyo ngibyo ni ikirego atanga muri ribu naga ari ikirego atanga mu itangazamakuru nta niso ariko umuntu abantu ari ibisambo kwe nge nimo namurega ubujura bushukana kubera ibintu yakoze yakwibye iki Mike ya natanze miliyoni 10 nazingaye kuri riyanzu gutuvuga ko yakwibye Mese ubwo sukunyiba mese ubwo byanje mbirimo we abirimo nje mbirimo hari uwakwirukanye Mike wanyirukanye tukajya mu mategeko tukareba icyo amategeko ategeka ayo mategeko uri kuvuga ko nta kintu yakurengeraho mu gihe mutasezeranye ndabyumva munyamakuru none wowe uri umunyamategeko mwarasezeranye se mu mategeko none se niba tutarasezeranye mu mategeko inkwano nkaba narazitanze bakaba byemerwa n'ibimenyetso bihari ubwo icyo ushaka ni inkwano zawe ariko nibyo nakonsomye byose hari ubwo arashaka ko ikibazo gifata izindi ntera nge nimvuga ibye mpereye ku kambere kugeza ku kanyuma ingo nyinshi ziraza gusenya abo bagore ari kuvuga abandi ngo wari ufite batatu ntabahari ngaho nyumvira ntabahari nta mugore wundi ngira hanyuma niki cyatumye none uza kubana nawe mu nzu ye kuki mutaguza indi wenda ngo izo miliyoni muzishora handi sasa hari habaye ikintu kimeze nk'umujura bushukana nshuti kwagerageje kuvugana na Simeo wagaragaye mu mashusho asohoka mu cyumba kugira ngo tumenye nawe uruhande rwe nuko abivuga ndetse nuko yageze muri iriya nzu na kiriya cyumba ariko ntibyadukundira ubwo tuzamubona kamera kugira icyo atangaza tukazabigarukaho mu makuru ya cataha ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.